Kuri uno munsi tariki ya 6 z'ukwezi kwa 2025, reka tuyakomereze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru ari kuvugwa ku rugamba rukomeje guhuza M23 ndetse n'abasirikare bari kurwana ku ruhande rwa guverinoma, ndavuga FARDC. Amakuru ndi buze guheraho ingenzi ni uburyo M23 nubwo yafashe abasirikare bagera ku 108 bose ba FARDC ikabafatira mu bitaro, barakomeretse, ikavuga ko bari barigize abarwayi kugira ngo bazabone uburyo bajya kwigabaho ibitero. Hari amakuru avuga ko muri Bukavu harimo agace kamaze gufatwa n'abarwanyi b'u Burundi ndetse n'abawazalendo, bikavuga ko bakambuye M23, akaba ariyo mpamvu ifite umungenge ko isaha n'isaha ishobora kongera gutakaza Bukavu ndetse na Goma, hakaba hazamo ibindi bibazo byatuma hafatwa. Niyo mpamvu rero ngo bari gukora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko M23 yagumya gukontorora ibi bice. Ni amakuru turi buze kwibandaho uburyo ingabo za RDF, ingabo z'u Rwanda, zishobora kuba zigiye kwambuka zikajya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gufatanya na M23. Bamwe bari kuvuga ngo bagiye kubarwanya, abandi bakavuga ko bagiye kwifatanya nayo. Ese byaba ari byo? Aya makuru yaba ari ukuri cyangwa se kwaba ari ukubeshya? Reka byose tubiyinjemo twumve ukuntu bimeze. Si ibyo ngibyo gusa, turaza kugaruka ku mafaranga yaciwe Ubwongereza agacibwa n'igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rwafatiye ibihano igihugu cy'Ubwongereza, babaca amafaranga babashinja ko bishe amasezerano bagiranye yo kohereza imfungwa cyangwa abimukira mu gihugu cy'u Rwanda, bityo ngo u Rwanda rwari rwarakuyeho ibyo bihano byo kuba Ubwongereza bakurikije ayo mahame ndetse n'amabwiriza bari baragiranye, ahubwo u Rwanda rukabikuraho rukanabyirengagiza. Ariko kuva ngo Ubwongereza bwafatira u Rwanda ibihano, u Rwanda rwifuje kubafatira cyangwa se kubaca amafaranga asaga amadolari miliyoni 42 z'amadolari, uyashyize mu mamiliyari ni amafaranga menshi cyane, agera hafi muri miliyari 83 gutyo. Ayo mafaranga yose u Rwanda rwaciye Ubwongereza, Ubwongereza bwavuze ko ayo mafaranga butazigera buyatanga, butazigera buyaha u Rwanda, ngo nyuma y'uko u Rwanda rurimo rurahungabanya umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. U Rwanda rukomeje guhabwa ibihano byinshi cyane, rukomeje guhabwa ibihano bigiye bitandukanye, bihabwa n'umuryango w'ubumwe w'abibumbye. Bari guha u Rwanda rero ibihano kubera ko rwangisha cyangwa se u Rwanda rwangije amahame ndetse n'amabwiriza ngenderwaho y'umuryango w'ubumwe w'abibumbye, ukica cyangwa se ngo rukavogera umutekano w'igihugu cy'abandi. Nibyo tugiye kwinjiramo. Nguha ikaze kuri Leoki and Entertainment. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe cyangwa se sabone mu rurimi rw'igifaransa, warangiza ugakanda no kunzogera, bizajya bigufasha kubona amakuru yacu dukomeza kugenda tugukorera. Reka amakuru yacu